ese buriya ni wowe? Mwaramutse mwenyemari. Mwaramutse neza. Mukomere. Turakomeye. Mbonye bwakeye nyine. Bwakeye amahoro. Shima Imana. Kwa musaza hansine nkabo mbone muri iyo nzira. Oya, ntawe Kongo asigaye abyuka ajerajera ashakisha ahantu mperereye. Oya, ntago mubonye rwose. Erega nawe buriya ni umuntu arananirwa. Ntaryama. Ubanza akoze mwiro. Ariko mwihorere, narinje ngo dushake umuti. Twige kuri bya bibazo. Mugire amafaranga urayafite? Amafaranga semera niyo wahora n'ikigo. Madamu ubu ngubu yamaze kunshyira mu maboko y'ababisha. Ate? Konti zacu zose yaziborokesheje. Urumva rero ntaho nsigaye pe. Yaziborokesheje? Kera. Ubu iyo ntamenye ubwenge umufunguriza konti y'umwana sinari nkumweye. Kandi abagore nta kindi bamutekereza konti yawe n'umwana. Nibyo mwamwitekereza gusa nyine warabimenye. Iyo utaza kubigenza kuriya nta hantu wari kuzahurira n'amafaranga yo kwa mwenyemari. Karera umwana nta mafaranga y'amata, nta mafaranga y'ibiryo bye, nta mafaranga y'isabune, nta mafaranga ya pampesi, gusa byari kuvamo. Tubireke nyine ibyo ngibyo nta kibazo. Ubwo nta kibazo Imana ishimwe nyine. Imana yaragukoreye. Ariko nyine ubwo ntacyo nkigufashije kuko gusarisha umuntu birahenze cyane. Udafite amafaranga ntabwo byavamo. Gakire nyine ubwo sinkimusarishije. Umusaza we yansone. Nasemera kumva iwande. Shaka uko bigenze. Nakundi nyine. Ngomba kwirwanaho nkahunga nkareba ko nakiza amagara yanjye. Nibyo rero. Iruhunga inzira z'ikigendo. Aho wundi ubwo kakubayeho. Yewe, mwenyema. Ndabona ibyawe rwose ntagarurira. Nta maherezo. Aho ushakishirije hose biranga. Ariko nibyo. Ibibazo bije bizira rimwe. Ngaho reka nisangira umwana ubwo icyo ngicyo kirananiranye. Nubona ikindi nagufasha uzambwira. Ibyo cyanze mera ntiwe umutwe rwose wanze. Ubwo tuzateka indi mitwe. Ange reka nsigare nigorora na Cynthia. Ndebe ko byibuze yasubiza agatima mu gitereko kangira imbabazi n'impuhwe. Ubwo nyine nibikunda byibuze akaziborokora. Nzahita nyedabuza aho yanjye vuba vuba. Sawa nyine ubwo niwumva hari icyo wamukuraho urambwira. Sawa. Sawa. Komeza wihangane nyine. Nyagasani koko ibibazo nsigaranye mwenye ibibazo. Ninjye Imana yaremeye ibibazo pe. Gusa n'amanda zibandwa nzerekeza zikarangiza ngo Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Simana yanjye noneho ngo umwana wanjye ameze atera kampamagara Melania mubaze ukuntu umwana wanjye amerewe ndetse nako kari mu bibazo mwana yanjye. What can I do? Hello. Hello. Uraho neza Melania? Turashima Imana. Mwebwe se mumeze mute? Umwana arimo aroroherwa. Imana ishimwe noneho. Nari nahangayitse cyane. Agatima ko kugashyira hamwe sinzi Melania, sinzi rwose ibibazo byo byaranziye kabisa. Bizashira ibibazo byo kwa mwenyemari ntabwo bizashira Melania, ntabwo bizashira. Senti yakurakarira ibyo se yabikwiye kandi Melania, Senti yangarurira agatima simbizi, ahubwo ibintu byakomeye none nawe ngo ngarurira agatima. Gusa njye nari mpangayikishijwe n'uwo mwana wanjye, iyo aba yarakize gusa byibuze wenda yaranacungura. Melania, ujye ukomeza wihangane Senti buriya uri umubyeyi, gikomeza umutware gakeya wenda unamwigishe wenda azakumva.
ntago namurenganya namuteye agatima kabi nanjye nishyize mu cyimbo cye rwose ntago Cynthia namurenganya gusa nyine tugomba kujya twihangana kuko ingaruka zo ntizabura. Melanie uramenye rwose mbabarire ni ukuri ntuntererane nawe utafatanya n'abisi pe sibyo wagiye ngaho ibaze Melanie nawe antereranye uriya mwana namugira nte mana yanjye ya muntu arampenze kabisa aranzimbye aciye amafaranga menshi nari yasi mwenyemari yasi gwa mwenyemari gabashe andebe neza ko atariko uriya nigo kabisa rero ndarucikira hehe ko nigenje sigaye gwara hanurire kino giti ndabi ko narucika babivuze ukuri baho umuntu azabika impanga byo kayihajya uruka shaka uyu munsi ntabwo ncika uruka ndavuye ngo uruka noneho ruranyica rurazamutse we ruranyica ruranyica ariko ntacyo ruranyica uranyica we umunsi ndakwereka ruranyica gutora amabuye ngo rundu ubu ngubu uracyari mu Rwanda sha ndebe ko no rucika hakirika dore mukecuru rero impamvu ngo uhamagaye ngo duhurire hano yego mu rugo rwawe si hano hepfo gatoya yego nje kukubwira birakomeye ndakumva ntabwo nashaka ko duhurira mu nzu kabisa yego ibyanje na mwenyemari angejeje habi kabisa nora ko eje namuhiga ubu noneho ni wasigaye ampiga ejo yaranyishe neza neza koko se ngire guca amazi abure muri quartier nifatiye ngere kandi ngo ngiye kuvoma dore muri cya giti niho twahuriye ndaryoherwa yewe ngo ngiye kumufata naramufashe ko kayo nabonye narayabonye iri ryinyo ubona ari kirimo se mwenyemari warikuye yarikuye ahubwo dore ikintu kinzanye ndakumva wa mugambi dukomeje kuwutinza yanyica buriya nakubwiraga se yanyica ariko n'ubundi rero buriya inama nakugeraga niyo oya siyo yo kumufata siyo numva ko namufasha akankura iryinyo ubu ngubu nyine umaze kwemera ko mwenyemari akurusha imbaraga yewe kaye kiya kigabo umva kindusha imbaraga noneho ndashaka ngo tumukureho burundu urashaka ko mwenyemari tumukuraho burundu ntazongere kumbona amfashe amfashe sinoronka n'iryinyo nkirisha akagori ntubona ko utugori twenda kwera sinoba nkirisha nkironka ikindisha akagori nibyo koko yayamara ngirihe inama none ngirihe inama yarakwangisha umva rero nkugire inama mwana wanjye n'ubundi nabonaga utaziruka kuri mwenyemari ngo muzarwane kabiri hatagize ikibaye kuri wowe kuko mwenyemari ni umusore iyo ubirebye ni umusore ni igisore vuga ngo ni igisore ariko njye narakubwiye ngo zana ifaranga ngo ukorere umuti haba kumwica akavaho haba kumuteza ibisazi agasara akaba umusazi wiruka ku gasozi ngira ngo muri ibyo byombi wahitamo kimwe
harya ubona ko nguma ndungarunga ngo ndebe ko atava hagira umuntu abyumva. Tumuteze ibisazi. Tumuteze ibisazi. Basare yiruke ku gasozi. Ako ibisazi bitazotuma nyibuka. Byose birashoboka. Anyibutse yantera amabuye. Byose birashoboka. Ibisazi bitazatuma akwibuka. Nuse za miliyoni. Azakwibagirwa. Za miliyoni hajya warambwiye 10. Miliyoni 10 ariko urazongera. Urumva ko ibyo bintu bikomeye cyane. Noneho ndayakura he mwuka bya Imana. 10 se urazifite? 10 narinda yafite kashi. Ejo nuko twaciye dukubitana. Twagombaga guhura tutarabonana tukaba twaramukoreye ko. Nta kibazo uzabuzanye 10 usigara ushaka yandi. Byari ko amfashe none haranyica. Niba wanayazanye wayitwaje uyampereze mpite ntangira gahunda. Suko umugira yose. Ejo bimufata ariko. Ya baba ngiye rwose umuntu bikora murazinanye neza. Turaziranye neza. Siwe wa mbere naba nteje ibisazi kandi si nawe wa kabiri. Ndayafite kuri konte yanje. Nimero yawe ndayifite. Ndaza kuyakohereza. Ndaguha nimero ya konte abari yashyiraho. Uyinyandikire muri message. Ndego muri message. Hanyuma nurangiza gukemura icyo ngicyo nawe umbaza ibikurikiyeho. Uzajya kubona mwenyemari ubone yarasose. Yarirutse ku gasozi. Kangende bene duhava duhurira mu nzira n'ubwo gabo uzukuntu usigaye rungana. Genda witonze. Asigaye gahunda ni gahunda. Bye tuzasubira. Genda bishyire mu bikorwa nanjye kire mu bikorwa gahunda zawe. Ngo ndateza ibisazi mwenyemari. Mwenyemari se ko asanzwe ari umusazi. Nibampa amafaranga nirire. Ubundi ruzaca Imana.